uwakoreshwaga aba umukoresha, uwakoreshaga aba umukozi, uwabuze urubyaro abyara impanga, uwajugunywe akura bamujugunye mu kaga, uwanzwe agatabwa n'uwo yakundaga kubera amikoro make cyangwa se izindi mpamvu z'akarengane, apfukamirwa akingingwa n'uwamutaye. Ninde wavuze ko ufite umubiri n'imibereho itandukanye n'iy'abandi? Sinshaka ko umukazana nk'ayo w'umutindi. Ninde wavuze ko icyica cyangwa se kigahindura imibereho y'abandi uwo kitakugeraho?